atangiye kuzura mwuka wera mu itoro ritawemeraga ari je wa mbere uhavumbukanye ibi mbabwira n'ukuri ari je muhanuzi wa mbere uhavutse noneho imani morere icyo cyora bikosa imamagara ku musozi wiwacu hamwe navukiye nakoreye amafuti y'amanyanga yose ibintu byari byoroshye byari ku musozi wa hehe wiwacu bibiri iravuga ngo nta muhanuzi ubura icyubahiro uteretse mu nzu z'iwawe No, ni ho mvumbuki. Nari umusitari ndi umujyama. Ndi niga yiberaho. Icyo gihe twari dufite agatsiko k'abasore tugendana twitwaga nk'abamongaristi. Abamonga. Tukambara risani zireba inyuma. Imbabwira ntabwo ari igipindi. Sobira muse. Tugafatiye arisani tukayishyira. Umukanda ari bukere tukayishyira hano tugatebeza ubu bodi ubu bodi bw'imyeru twari dufite haleluya twongere haleluya twese haleluya reka tuzamurire imana icyubahiro umuntu wese uzi ko yavutse aremwe n'imana ubyemera gutyo nawe izamurire icyubahiro numva nta muntu utabyemera utazamuye ubwo yariremye arivukisha nta kundi nyine ubwo uzanimenye wicunge n'uburenganzira bwawe ariko twebwe turahamya ko twaremwe n'imana kubw'imbabazi zayo yatugiriye tuyizamure icyubahiro cyane umuntu uri kuri mikorofone yiyeranje iyi mikorofone ivuge neza ayishyiramo akantu k'akabaze gake ibintu by'amantuza by'amayeko agabanyemo gake mbabyumva mbabyumva aha utyo urimo urabikora neza rwose yesi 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 utyo twongera tuzabona imana icyubahiro ariko dukamera imana amashyaka reka nkubwire imana ikwiye icyubahiro no guhimbazwa imana ikwiye gucirwa bugufi uri we wese n'icyo uri cyo cyose imana iri hejuru y'ibintu byose haleluya hanyuma nyamunda kubwira abantu birantangaza iyo mbonye umuntu ari aho aragenda agahinga agasarura akarya ibijumba bye n'imyumbati n'ibishyimbo ariko bakubwira ngo imana icyubahiro ukumva birakuvunnye ariko umugabo umwe baramubwiye ngo ujye urya ubugari bungana iki arabasubiza ngo biterwa n'isosi biterwa n'iki umwe aravuga ngo mureke tuyikorere kuko yadukoreye kandi mureke tuyikunde kuko tuzi aho yadukuye haleluya dushimiye imana iduhaye aka kanya kuri uyu mugoroba ntabwo ndi butinde gusa n'ubwatwiranyeho gato ariko turaza kwinginga jean piyeri azadutegura igiterane cy'ivugabutumwa twuzure mwuka wera muri iki kibuga nta muntu n'umwe ushobora kuduhagarika ngo twuzure mwuka wera haleluya kandi aka kanya niba hari abantu bumvise perezentasiyo yanjye navuze ngo nitwa porofete vedasite abantu bumva urwo rurimi porofete bisobanura iki bisobanura iki njyewe ni umuhanuzi wahamagawe n'imana uwo bigushije cyane utabyemera ntago ari agahato kubimushyiramo njyewe mbihamya n'umutima wanjye ni umuhanuzi wahamagawe n'iki n'imana imana yamamagaye mfite akabari njyewe mpima inzoga z'amoko yose inyuma w'umuntu ngo ndashaka kugukoresha rero ngo ndi muri ba bantu baje mu rusengero ngo buzure mwuka ngo bajye gusenga bazamuke imisozi mwana wabaye impano ntabyo nakuze imana yanoye mu kabari umunsi wa mbere umuhanuzi ajya kumfata ntiragiye gushungera igiterane nk'uku nguku angura mu bantu arambwira ngo nubwo ufite urumogi mu mufuka ukaba ufite imota hano washinze ku itako imana izagukoresha ariko iyo ibi byuma bivuze cyane mu biki bibatwara mwashyizemo ijwi nkabwiriza uyu musozi
ibintu bibihaye ijwi biraturika biraswanyuka shira mu ijwi mbira abantu imana shira mu ijwi nibiswanyuka tuzagura ibindi nakundi titer yigabanye uzamurizwe titer nako kantu kagohi kakuremo imana impata mu ubwo buryo irambwira ngo nzagukoresha ibintu bikomeye mbanza kurwana nabyo yabimbwiye muri 2021 ariko natangiye gukora 2005 ndimo ngundagurana n'iryo jwi imyaka ine iracya ngundagurana n'iryo jwi kugeza ku mwanya imana yahagurukije umuntu i Kigali ansanga mu majyepfo i Huye ajya kumbwira iby'Imana imutumye avuye abantu bita mu bibare i Kigali abahazi mujya mwumva araza yitwa Philippe arambwira ngo uvu ko Imana imbwiye kubera yaguhengahenze ku neza ukanga igiye gukoresha imbaraga zayo haleluya tuzamura Imana icyubahiro njyewe naje gukorera Imana mu bushake bw'iki bw'Imana ntabwo naje mu bushake bw'abantu nta muntu wampamagaye ngo natugusukeho amavuta nta muntu wanangiye presentation ahubwo no ku rusengero natangiye kuzura mwuka wera ntangira no guhagarikwa n'itorero ibyo bintu ntitubisha bisubiza aho babikuye ntabyo dukeneye ibyo bintu byahembwa Imana iravuze ibyo bintu by'ibihanuzi wazanye aha uzabitwara hano natangiye kuzura mwuka wera mu itorero ritawemeraga ari jye wa mbere uhavumbukanye ibi mbabwira ni ukuri ari jye muhanuzi wa mbere uhavutse noneho Imana inkorere icyo cyoro nk'ikosa impamagarira ku musozi w'iwacu hamwe navukiye nakoreye amafuti y'amanyanga yose ibyo bintu byari byoroshye byari ku musozi wa hehe w'iwacu bibiliya iravuga ngo nta muhanuzi ubura icyubahiro uteretse mu nzu z'iwawe noneho niho mvumbukiye nari umusitari ndi umujyama niga yiberaho icyo gihe twari dufite agatsiko k'abasore tugendana twitwaga ngo abamungarisite abamunga tukambara risani zireba inyuma imbabwira ntabwo ari igipindi sobera muse tugafata arisani tukayishyiraho umukandara ibukere tukayishyiraho tugatebeza ububodi ubu murugo bati bw'imyeru twari dufite haleluya ariko uwabwijura gatoya ntibwire murakabwijura akamusubiza inyuma nkababwira imbaraga zina ariko bayobozi ndabinginze iki kibuga muzongere mu cyaka mumpamagare nze tuvuge mu Imana hano ndababaye ntashye ntahanuriye uyu musozi kandi numvaga nshaka guhanura hanyuma ako gatsiko twapangaga umunsi haba habaye umupira ku kibuga cy'iwacu twari abasore tukambara amakoboyi meza cyane tugashyiraho ubwo bubodi tukabutebeza bwabaga ari umweru amarisani y'amakoboyi tukayarebesha hano ibuke rigafungirwa aha hanyuma tugakaraba akarenge kagasa neza twari dufite n'uturenge twiza ubundi tukagendesha ibirenge bisa neza bisize utuvuta nta nkweto tumama abaki abamunga noneho uri hano wigize mbiniga imbiga yahise imbiga ntabwo wandikishijwe buniga hari imbiga inabizi nari mfite n'amafaranga njya natunda amafaranga nyiri mutoya nyiri muto ku myaka 16 nari mfite amafaranga muri karitsiye wacu ninjye muntu wa mbere watwaye imodoka mu cyaro cy'iwacu kitagiraga umuriro mwari imodoka y'ikigo bitagagerishi ni umusore iparika muri karitsiye abakobwa bose nahita bakajya nawe nazita abasore bari hano barabizi abakobwa bose bakamibiya nawe bahumbura ihatari noneho nari mfite ikintu bitaga agatuza nagatwaraga imbere inshuti yanjye agatuba nkakikintu mwene iki ari n'abateruye ibyuma ari ngeza ku biro ijana na 80 nateruraga ibiro ijana na 80 ubwo abateruzi b'ibyuma barumva aho nari ngeze nateruraga iby'inani wari imbere yanjye
muri sare twateruragamo yari umukongomani yitwaga maneno yateruraga birinini abirinini nari ndi ku rwego umuyaga w'ingumi yanjye wazinyaga buji bagacana buji ugatera ingumi gutyo ukayifunga uno muyaga wajyanye ukazimya buji karaba mungu ariko imana yatugiye neza haleluya yesu yaradufashe umuririmbyi uzi umukara ngo yesu aramfata ubu ndakankomeza kankomeza haleluya icyaba kuri uyu mugoroba ngo yesu agufata gukomeza ufite kujya mu imana impamagare nzi imana irashoboye gira mugenzi nibuye ririmo risaza ni ibiki bwira mugenzi we ngo imana igize ite irashoboye hanyuma mubaze ngo ishoboye bingahe mumbariza mvuga gusubiza ishoboye agushubije ko ishoboye bingahe haleluya imana twiringi ishoboye byose imana irambwira ngo njya gukoresha kandi wande kuza ku neza njye kukuzana ku mbaraga zawe icya mbere umuhanuzi arambwira ngo imana irambwiye ngo ikwambuye akazi mu gihugu no hanze yacyo nta kazi uzongera kubona ugahita agatuma udapfa kabiri imana igiye kukubahera ahantu uhamara iminsi itatu urisha umunwa nk'imbwa kugira ngo ubone ko ntacyo uri cyo nimba ngo nari umusore ntubirebe ubu ibi bitabyaje kubangama ni iki aha ni ahabagaho habagaho akaboko ntikankoragaho kagira ngo kameze hanyuma ari umusore ushinguye w'ibiro 85 ni byinshi ibyo biro ku musore 85 urabipimaga n'umusore imyaka 22-23 biro 85 nafata ku muntu w'umugabo gutya nkajugunya n'akaboko kamwe akabamo hepfo ariko imana iraza iramanura ushaka aho uri bubaha iki ibindi byose ni ubusa ubwo bwiza yabukata ikabukanda umunsi umwe ukaba ikivurivundi imana yafata ubwo musore wa ugenda wigize gutya n'abahengetsemo n'agakanu ikagahenga muri kagashyira mani wowe ayo mpamvu ugenda witigishisha gutya yeyo baza wajya ugenda ukagira ngo urimo uranaza wajya ugenda ukagira ngo ni hano urimo uranaza uriya hano ni inyuma ni imbere arimo aragenda aragaruka ariko tuyihenda icyubahiro haleluya imana yanzirikiye hano yarambwiye nari nzi ko ari imikino itazabishobora none nari umusore nta mupolisi bari kuza iwanjye n'imbunda bamuntumye ngo abitinyure kumfata byaraziraga hiziraga komanda azanyaga pisitori nirwo nagendaga aho imbunda yajyaga inshorera ntutoreze ibyo bantu byanyu ushaka niko nakuza imana irangunda narishije umunwa nk'imbwa iminsi itatu nkajya nshinga inkokora nkashyiramo umunwa ntibuka umunsi umwe bandemuriye ubugari n'isosi ubugari bitaga abantu bwa gitarama bwakwedukaga hepfo y'abato bwarabaga hanyuma nashyiramo umunwa ngo bushikuze bukaba kubera gukweduka nabuzunguza ngo butandukane bugahita buva ku isahani bukitura hasi abantu bari bapfungiye bari bakize mu kantu nkwirwamo ntarambya ntabwo ngahaguruka ntabwo nkicara utarambura bagasukamo n'amazi noneho baza amazi nicayemo nasuze mu ntege kandi nambaye ubusa nambaye agacikopa konyine hano hariho amapingu n'ahandi andi mani iranze ibikiranda nanjye ntabwo mvuze icyo nari nakoze mu nahita mujyana kuri iyi ndabaza ntakibahishe cyo ntabwo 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 ntabw
nacyubahishe tu hanyuma nagije bazanaga ibiryo bagakingura akantu kakuji bagasunikisha ikirenge nanjye ndikambwira ngo iranjumpe nushaka ubishoreze ariko ndabishaka nushaka ubyicaremo bicaha ariko bihingereho ntabwo bindeba nashinga inkokora ngashyiramo umuntu nazunguza ubugari bukagwa muri ya mazi natobanze bongera nkabutoza ubuntu nasubiza iminsi itatu imana yavuze ishize komanda niwe wankuyemo ndagenda kuva icyo gihe nkorera imana kandi mbohotse haleluya maze kuva aho ngaho bwa bukire bwa busirimu bwa bumonga y'amafaranga numbaza aho yabishyize mbimbwa wagira gutangaza kuko yari yambwiye ko igiye kunyambura akazi mu gihugu no hanze kajya hasi akazi nasigaranye yambwiye ngo gutuma napfa ni uguhingira ibijumba nahingiye ibijumba imyaka itanu mbirya nabihindura mbinywesha amazi byamara kunsesema nkajya n'urumubi ngacira ibintu by'ibishishwa n'ibihumbi ariko imana yaje kungirira neza haleluya haleluya ntadeba ukungu kugeza aho ntuye wakwikangamo akantu yahatuzamuye utazazana ibyo yahatuzamuye iyavukanye natwe niyo kwize rwa ibyo yavuze no kubikora izagira ite haleluya reka twihute usome ijambo ry'imana mumfashe ntihagire ubwo ariko nkoresha telefone abantu kubera basigaye bagoshwa n'ubusa ngo yabwirije ikora kuzurundagwa ntihagire ubwo atanyitwaza ngo ntiyamugushijwe arihuguye ntumbeshye ntitabere ijambo ryiza tugende mu byakozwe n'intumwa igice cya cumi na gatandatu umurongo waho wa makumyabiri na kabiri duhere makumyabiri na gatatu kugira ngo twihute ibyakozwe n'intumwa cumi na gatandatu umurongo wa makumyabiri na gatatu usome twihuse haravuze ngo bamaze kubakubita inkoni nyinshi babashyira mu nzu y'imbohe bategeka umurinzi kubarinda cyane nawe ategetswe atyo abajugunya mu nzu hagati akomeza amaguru yabo mu mbago makumyabiri na gatanu ariko mu gicuku Pawulo na Sila barasenga baririmbira Imana izindi mbohe zirabumva bararirimbye ngo abandi bagira bate barabumva ese umunsi ugeze bumva baririmba wabumvise hari umuntu wumvise aririmba reka wumve inyungu z'abantu bantu ngo babyumvise uwo mwanya habaho igishyitsi cyinshi imfatiro z'inzu ziranyeganyega inzugi zose zihera ko zigira gute zirakinguka hanyuma hakurikiraho iki iminyururu y'abose igira ite hari habaye iki bararashe bateye bombe habaye umutingito byagenze bite ibyo bintu byabaye habaye iki bari bagize bate reka dusubire hejuru ariko mu gicuku Pawulo na Sila barasenga barangije bararirimba twaje gusenga umuntu utaje gusenga we yahombye hano turi hano twaje kugira gute hanyuma twanagize gute twanaririmbye bisobanuye ngo ibyo aba bantu bakoze byose natwe twabikoze hanyuma ngo bakimara gukora ibyo uwo byabaye ryari uwo mwanya uwo mwanya turashaka ko uyu munsi nimba twasenze tukanaririmba tugafashwa iminyururu ijya igira ite iminyururu igira gute nta muntu wumva hari utuntu twahita umubuye haleluya
Ha ha ha.
ukunda uzakwifuza ko yakuri inyuma yajya hehe yatera iki intambwe reka dusome urwandiko rwa mbere rwa Bikorinto usome twihuse duhera ku murongo wa mbere umutwe w'iryo jambo uravuze ngo urukundo ruhebuje byose kuba iki ingenzi ntimuvuge ko mumukunda kimwe mubyemeye sawa reka dusome nubwo navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika ariko singira urukundo mba mpindutse nk'umuringa uvuga cyangwa icyuma kirenga kabiri kandi nubwo nagira impano yo guhanura nkamenya ibishwe byose n'ubwenge bwose kandi nubwo nagira kwizera kose nkabasha gukuraho imisozi ariko singira urukundo ntacyo mba ndicyo soma neza ariko soma neza ndabyumvise mana mana mvuta yo gusoma bibiliya yarakoze yesu kandi uzanye igitabo gisanzwe ndategwategwa abanze kugisoma kubera ntabwo narangije primaire neza kandi umuzungu narangije za kaminuza za he hari imana nyigiriye umusirimu kandi nubwo natanga ibyanjye byose ngo ngaburira abakene ndetse nkitanga ubwanjye ngo ntwikwe ariko singira urukundo ntacyo byamarira hano harimo abantu bafite urukundo basize harimo abantu bakunda Jean Pierre barahari urukundo rurihangana rukagira iki neza rugira iki rugira iki mu ijuru hari imana nzamurira turirimbe Yeah.